Ikaze mu kiganiro Queen of Hillwood ukurikira ku Genesis TV 387 Canal Plus Lady Nehema Gasirabo Yandi yambi tuvuye mu ijuru. Ariko hari ikintu namaze kubona buryo yakonje dutangira duseka. Gasirabo bari ku tunazi biri ku mazi. Ndikumvirana n'ababeshya ari ibintu ndikumvirana. Ariko tuzavuze gatanu n'ubundi bintu. Dore amatwi arumvirana ntabwo ari ibintu byoroshye byo kugera gutya na gutya. Maria, uvuye? Bikira Mari France. Uyu munsi ngiye twabikira Mari France. Hari umuntu yambwiye ngo umusuhuze twa Kariste hano. Kari? Hari umufana yacu yavuze ngo umusuhuze twa Kariste. Kariste. Imaze kubona mesaje mu kari. Kariste nanjye ndagusuhuje rwose cyane rwose. Wow. Uyu munsi rero ni umunsi bavuga ko Bikira Mari yagiye mu ijuru. Nishatse gusobanura yuko ari umunsi yitabye Imana. Mwari muzi ko ari iki? Oya. Umutagatifu. Ubwo abitwa ba Mariya bose ni abatagatifu. Sina oya wa munga ni ariko zo sibyo nyine kwitaba imana mu buryo bumwe kuzamuka mu ijuru kuko we bumvaga ko ari nyina w'umwami umwami wacu Kristo Yesu umuntu washoboye kubyara kubwa roho mutagatifu bumvaga ko afite ukwizera kurenze kwa gundi imana yamuhisemo kandi yagomba ari akiri vierge oya ntabwo ari vierge yasamye ari vierge mara ko Yesu afite bari umunabi wasomye bibiliya nabi noneho ahubwo uyu munsi akaba ari iyo tari yibukira nk'uko bavuga ngo izuka ry'umwami Kristo Yesu cyangwa se Yesu yitabye Imana cyangwa se ako sura yitabye Imana yarapfuye kubera ko ntiyitabye kuko twiyo dupfuye bavuga ko twitabye Imana nese ubwo bavuga gute ubwo rero nabikira Mariya nereke nzi z'ukwezi kwa munani birashatse gusobanura yuko the queens are born in August numva rero yari nta kwa munani bikira Mariya kwitabye eshanu okay none se reka tubabaze ba Mariya wa imvura igwa uzi mba imvite imvura igwa benshi bakunze kuvuga mu kinyarwanda ko ari umugisha bivuze ngo igihe cyose hari umugisha nuko habaho gusarura kandi tubona ikimenyetso kivuye mu ijuru so ibintu rero byo kugira ngo mugomba kumenyera abantu ikimenyetso cy'uyu munsi kirakomeye ubundi yajyaga kagwa gakeya nyine kakagwa nyine ushobora gusanga ari bitewe n'ahantu buri uyu munsi ushobora gusanga uyu munsi muri uyu mwaka hari ibindi bidasanzwe twite umwaka utaha ahubwo ni uko imvura isigaye ikwira noneho mu gihugu hose ubundi ngo cyaba yajyaga igwa hari ikibaho gusa urabona ko bakoraga oya ni Kigali yarabaga oya ni nayo yaragwaga ariko hariya ho kuhagwa cyane biroroshye kubera dukurikije imiterere yaho noneho ikindi namenye kuri Beric yavuze ababashije kugenda bareba twa tudokumenteri twe ku byatangiye kuri 1881 nkibaza niyo babimenye cyane abanyarwanda nibwo babimenye 1881 ariko buriya muri Israel kamwe wibwe ko wibwe ko bikira mu natari umunyarwanda kazi cyereka muri France cyereka muri France wenyine abandi reko ntago murabiza ahaturukana nuko byamugendeke the story behind muri izi nuko muzamenye muri France gusa Hello. Ese gese ubwo nawe bashize aho kabikira basi uyu munsi kawise. Kabikira aho. Gasira. Bas cyangwa bikira Rose. Ariko yesi. Rose. Bikira Rose. Ariko ari mutagatifu Rose rinde. None se nyine. Ariko nyine ntabwo ari ya Imana. Ntabwo ari uwa. Muretse akaguma. Ntabwo ari uwa Rokenze ngiye. Ngiye bazaza twe ntabwo tuzaba duha. Ariko abari byanze. Zwa tutanabizi. Nanyirabyo kugira kafe veri mu isunge hafa aho oya nta bintu byo kutwisunga buri wese n'umunsi we n'amateka yiwe Paul se Paul Paulo Paul akomeye Paulo dore ikintu rero gishimishije iyo bigeze mu gihe igihe cy'abatagatifu abantu bose bifuza amazina yabo ariko iyo atari igihe cy'abatagatifu buri wese aba ashaka twa popohe ngo umusore wanyu ngo harya kandi uwo nta mutagatifu ubaho Ko namutagatifu rudasongwa. Ese kubera iki? Antoine, Antoine, mu batagatifu bigenda biterwa n'imirimo yakoze. Kugira ngo umutagatifu cyakabaye kimwe. Oya ntago kirimo kubera ko ntago ubutagatifu butangirira mu Rwanda. Bakubwiye ko ubutagatifu yakabaye umuntu. Oya. Umuntu nyine umuntu wowe. Ubu wowe uramutse witwa rudasongwa. Ukagira imirimo myinshi.
ivanze nivuga butumwa waza mu mutagatifu. Ha mutagatifu rudasoma. Uramutse ariko witwe yego. Ariko kugira ngo wandikwe mu gitabo cy'abatagatifu n'izina ryanjye. Barikorera. Usaba imirimo wakoze. Ntabwo ari ibintu byo kwitwa kubera yuko izina rije cyangwa ridiko. Nta nkase nkuri ya Valentin, se Valentin sinzi ngoze. Valentin na Valentin. Urukundo. So wowe rero uzabona iki? Nimeri ko utambika amaguru. Nagiye kugisima sinamubura polo. Abantu ni bagiye gusanga aho bageze gisima te gukora iyi. Nari nanjye zirongo. Ndaje ndavuga. Wanza polari. Reka nje. Waranyanze. Kicuza ariko. Munaramwanze kandi nje kugukora surprise ndaje ndakubuka polo. Oyi byoshye utambika amaguru. Watambika amaboko. Uri mu mwari guri. Sekwe mwaza gucura. This is too much. Ariko ndanababaye pe. Ndabambabaje. Impamvu yanabihiwe no kubera ko yansize. Oya, njye was just passing by. Impamvu yabihiwe. Imyaka y'abantu basohokera ku gisimpene. Ni imyaka y'abantu bari mu kigero cy'imyaka abo bita urubyiruko. Ariko bavuye mu rubyiruko. Gasira abo ariko uryoherwa iyo ufata nk'iya Saint-Michel. Saint-André, Saint-Bosco. Nk'ubu uyu munsi ukaba uri nk'ikibe. Ariko ibaze pe. Nta mugisha ngenda ugira. Nawe uhita wumva ahantu abarizwa. Banza wumve popopole. Agasira abo. Ewe. Oya, ni gute ngumva icyo nkongeraho. Popo pole ikibe. Ivamo. Ni ibyo bintu. Popo pole ikibe. Umusore wanyu urudasombwa ikibe. Tuvuge nk'iyo nimba nk'ikibeho biyandikisha kwa kuntu ugiye kwinjira. Nimba kamara ngo witwa popo pole. Kandi ubibuka ukuntu baba bameze nk'ababikira. Abandi ni abapadiri. Reba kaza ameze nk'abakaza. Abari no mu mwuka nyine wabo nyine. Kandi ujya kugenda. Byibuze ku urugero rw'ikigaru gerayo ubwomba kuba umaze kuvuga nka Rosaire ubuse yagenda avuga ngo iki yo afite abantu bagendana mu nzira bafite ibibazo kwa kundi mugendana muganira ibya Yesu ibyo byaje twumve ntumva ifite amasaro ndombye amasaro ngaho noneho tera yo mu gisimenti wo ijya mu gisimenti ati tuzakanwa no ibintu biriko ngiye ngo nsuhuze mwe mwese abakunzi ba Genesis TV by'umwihariko ab'ikiganiro Queen of Hillwood. Uyu munsi tujye kuganira ku ibanga ariko mbibutsa yuko ubushize icyumweru gishize twavuze ku kwizera inshuti. Iyo mvuze inshuti ntabwo mvuga umugore wawe cyangwa se umukopine ahubwo mba mvuga inshuti isanzwe, a friend. A friend kuyizera, a friend kwiyurasa neza. Nihangaye ndabivuga. Uyu munsi ni ibanga. Ndashaka kumenya. Njyewe kwiri ntabwo nshaka gutangira mvuga ku ibanga kubera yuko ntabwo ngira ibanga. Abahari babanze babwire ibanga ku nshuti ni nk'irihe banga wabitsa. Inshuti ndi kuvuga ni inshuti y'inkoramutima cyangwa se a best friend. Use ni best friend gusara inkoramutima. Inkoramutima. Wawe undi ufite kundiba. Wa muntu ufite ku mutima wawe ariko atari wundi mwashakanye ya nshuti magara, inshuti mushobora kunywana mukaba inshuti mukazarinda mugihe imyaka 70-80 n'abana banyu bakubakira kuri fondasiyo y'ubushuti mufitanye. Ubwo ni ukuvuga ngo ni friendship ibanga hagati y'umuntu n'undi. Friendship mwe murivuga ngewe sinemera ibanga ngewe tumva ibyo bintu bitabaho. Gasire nabi icyo yibagiye. Yo, ndi kwibaza nk'ikintu nabika. Wenda pore yateye umwana w'abandi inda. Kandi kureba ntiwaba. Nyine ndi kureba ahantu nakubikira ibanga. Ok, basi kuri iyo. Iki? Kuri iyo nakubikira. Ariko ugiye kuri iyo. Ibanga ni iki? Oya, kwiye, reka nkubwire. Reka nkubitse ibanga. Ngo yakubikira ibanga kuko wateye umwana w'abandi. Oya, ntabwo naribika. Ariko ntiyakubikira ibanga kuko wari yakara. None se yavuze yuko wateye inda ubwo akantu nikamaze kugaragara. Nikamaze kugaragara. Oya, hari ikintu kiza mu mwanya mbise. Yateye inda numva ibyo ze nabibikira ibanga ariko wenda ari ahandi sugabo.
wenda ko cyo kibaza ariko mana nyine niho nabika ako ndi kwibaza ikindi kintu umuntu yabika ayishize hanze ni nk'iki kintu umuntu yabikije kuko reka nkubwire kwi nivuze ngo ngo ni ibya amafaranga ngo rikanya bige siri ngiye gasiranzaga kuko nabwo abo bayi wa mbere uri uhiba wazafatwa niba arenze nanjye bashiremo igihamye cye ni igihamye cyemeza ko wowe n'icuti yawe ni nk'iki kintu nyine nakubikira ngaho ni ngwikira ariko ko nta kwezera oya uzi sibanga ibanga nge nabonye ari nka justement nago ari kuvuga ngo kigomba kuba ikintu kiremereye cyangwa se ikintu mvuga ngo ngewe na cya kintu numva kubwo ni nk'ikintu ngewe ubu nagishatse nakibuze burya nshobora kuba ndi kukubwira ndetse nka eme cyangwa se director ya berita cyangwa iki sibyo nkaza nkakubwira ngo scope beto wenda afite amano ane urwo ni urugero nyine akambwira ati pole reka nkubwire ikintu iki ngicyo kimbikire wenda ejo uzakinyira ari amagambo ari amagambo cyangwa se ari na programu kubera imyaka afite yo kwibagirwa icyo ngicyo ntabwo mfite kujya kukubwira umuntu runaka niyo wabivuga hari icyo se niki ndi hari iki kintu cyo bigisekeje ubu uzi ko yakubikije ariko natwe bayo tubwiye ngo ejo uzanyibutse uzanyibutse nyine no kuvuga ngo hagati yawe nawe harimo akabanga kandi nanjye kuko oya nyine ukira ibanga uzanyibutse kano kantu kwibutsanya ari ibanga kuko numva kuba uwo bibitse abagenzi bangu bataguseka kuko ni ibintu no mu kubana abantu bose muri genocide yakorewe abatutsi 1994 iyo twabibika ngo ni ibanga dufite urugero rega cyangwa wiya abanyarwanda dutere abantu dutere kamwe wita ngo duko tukiriho ahara ko nabantu dutere ariko abarabizi umubaza ikibazo umubwirito ikintu kimwe akakubaza ikibazo cya kabiri oya The secret is there. Either uri umuntu mukuru cyangwa uri umuntu muto. Kuba ihari rero ntabwo ari uyishyiraho. Ahubwo wowe hari ibyo ufata byawe ukabikrasa muri classeri y'ibanga ibyo washyize muri classeri y'ibanga nka pole ntabwo ari iby'inshuti zawe natwe twese twashyize muri classeri y'ibanga ryacu niyo mpamvu utagomba kuvuga ngo abantu ukuntu twebwe duteye niba ariko uteye igumane wenyine ntuzane inkoramutima kuko njye niba ndi inshuti yawe ntabwo ngomba kugendera ku mahame ya classeri zawe njyewe mbayeho nka queen mu buryo mbishakamo nawe ube kubishakamo nubimbwira ko ari ibanga njye nkumva kuri njye atari ibanga ntabwo ari ibanga kuba waragiye muri oriferina perfect ibanga nzajya ndikumenera njyewe njyenyine mu nsi wumva nawe wavuga ko ibanga I wanted kuko iki buri kintu kitarakuvamo ari cyo banga ariko wumve ngo tuzagenda mu nyatabwira ngo pururo muzi iki uzi ko pole buriya mubyara wanjye babanaga muri oriferina bikagiye hanze uti se aho waba ziko yamwe ngo ni ababyeyi ati hoya dore n'amafoto uzaze nkwereka akamyereka wa muntu akabimbwira ageze mu kutambwe ko baga muri oriferina hariya kuki wabimpishe ni uguhisha icyo gihe ntabwo ari ibanga warahishe ndabona ko bitari ngombwa yuko mbikubwiye nk'uwo ari we uyu munsi niba utari proud si ukutaba proud ubwo igihe ntabwo kiragera cyo kubibwira wowe kandi no mu byangombwa wanditse yuko ariho hantu yes nicyo byanditse kuri njyewe ariko hari impamvu nabibwiye gasebo bwa mbere ntarabibwira wenda eme bwa kabiri cyangwa se niba urabibwiye gasebo utarabimbwiye bigumane kuko ubwo ntabwo bimfitiye agaciro ariko gasebo nabivuga ntuzabigireho ikibazo kuko gasebo abawe ntabwo yakuriye muri oriferina kuko ndumva ni igitangaza abantu bavuga ibintu byose zinjajwa so
Ubungu wari ufite ikintu bari kuzambwira. Urumva hari ikintu umuntu yita ibanga akenshi usanga ari nacyo kintu gishobora kubohora umuntu. Cyangwa ugasanga. Ikintu kikugumisha ahantu hamwe. Wibuke ko ikintu mwita ibanga impamvu njye ntaryemera. Iyo umuntu yamenye ko ibanga ari ryawe ararigukangisha. Ariko ati wanze kugira gutya nzabivuga. Nawe ukajya uhora wikandagiye atazamuka. Nawe ugahora wikandagiye wa muntu akagukandamiza hejuru y'ikintu runaka. Ku buryo wa muntu niba ari umuhungu mwahuye akakubwira ati ujya nzabivugira iwanyu uko byagenze gutya. Niba atari ibyo rero uyu munsi weekend dore ni prolonge vendredi samedi lendi ni rokenzi zamuka mu ijoro rya Bikira Mariya uzi undazi icyo iyo minsi yose cyangwa nzabivuge uti se ndabwira iwacu ngiye ati aho cyagiye wavugaga wari waragiye kwa mushuti wawe ugasanga umuntu ari gukoresha ibintu by'uburetwa hejuru y'amagambo adafite 12 ibintu byararangiye ibintu byabayeho none se kuki biba wowe ubimbata y'ibintu byabayeho mu myaka 10 ishize ukabyifongeranamo kwiyakira like ni utemera kwiyakira emera ube iki umucakara w'ijambo umucakara w'ubuzima bwawe wabayemo butari na bwiza utagi wende kandi mu ruhare ariko se wowe wa mbere nabwo ari umwana wa mbere w'imfubyi nabwo ari umukobwa wa mbere utwaye inda nabwo ari umuhungu wa mbere uteye inda ukagenda ukabije kuri kugomba kukubatura none ukabaho mu mudendezo nk'abo nk'abandi ukagufasha uko umuntu gutwara kubwira ngo ngo ibinzabivuga nawe afite ibindi bintu ndi muntu yamubwira ngo ibinzabivuga ariko ibintu byose biri hanze oya ubaho mu mudendezo ndi wa Kristo yamureye none ibyo zikuri gasirabo ni ngombwa ngo nangize ubinganirize hose si ngombwa abari nzakikubwira nzakubwira ni gasirabo ni umwana mwiza kuko yankore gutya na gutya nawe umushatse kuri iyi proje yagufasha umpitiremo ibyo kumbwira kuri gasirabo ntabwo oya nzaguhitiramo nyine kubera ubwo se abone inshuti yanjye si inshuti yanjye none si ibyo se mbabwira ibyo kubera kutamubwiye ibyadushe ubwo se urumva yajya ahura n'umuntu wese uzi gasirabo gasirabo reka mbivuge niba ndashaka kuvuga pore anyara ku buriri pore dutangira ko ari ikiremba perfect simbivuze Dafroza yaramubenze ubwo se ibyo nibyo kuvuga ngo mvuge n'ibindi ibyo nibyo bitibanga ari inyama kandi bako ko vegetari ibyo nibyo byitwa kubera ko nitujya kurya ubwo tuzica n'abantu bakavuga ngo pore rero tugende hano ari vegetari tubabwire tutoya pore arya n'inyama ibyo ngiye ngiye mwe nyine nago byari ngombwe ngo ibihugu 40 ingahe byose bitureba ngo byose ariko urabizi neze ku kiganiro cyacu ari reality ariko bamenye amabanga nta banga tugende nabo kuko hari igihe uzagera ahantu bakabime ukarya inyama bakakwati ko ndera bivuze ko atari inyama ngo introduction ya pore mubwire ni dear husband uyu muhungu yitwa popo pore umusore wabo rudasumbwa tukorana ikiganiro uko mureba n'umu vegetari uje kumurya siri nka Sometimes you have to understand this. Ni tujya ku bintu murahisha. Ibyo ngo bihisha. Warashaka nari ibintu ngo babivuge hano hose. Eh, ngo bimubwire. Ahubwo ni tujya kurya nibwo nzamubwira ni rero nubwo tuje hano mu bijyo niba tugiye gukora kwa undi ukora kwa iri rusange nini kuva ngo uyu munsi tujye kurya hano turya gahene. Zeta mbwa nti oya mu gahene kose urya. Kora ntago arimo kubera yuko we ni umu vegetarian. Eh. Kuko urugiye mu twese ariko ntago ari ibanga ntago ari ibanga n'uzi ni iki n'uzi ko mu byo ari ibanga n'uzi ni inyama ho n'uzi ko mu shaka kuvuta ya madepo yawe n'uzi gambwe waba utanywa icyayi nka bango ni ibanga ngugeza ahantu ngo ntuvuge ko ntanywa icyayi bakakiguka kimwe yatirinda nabyo ni ikibazo oya ndabyo pore ntago aramenye ibanga icyari ubwoko bw'amabanga bubaho oya ntabo hari umbuzi wenda nago inzama zina yabwo ariko nyine ubwo oya ni kubuta buzu hari ari ari ibanga bya ama information nkubwo ni information zanjye twavuze ishari twavuze mungu nago ari ibanga burya wowe pore ubuzima nimba ari ibintu byanjye byibikire nibyo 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 abari ntago bazitera iki yuko bwa gasera ariko ndayize ntago ngomba kwitangaza no ya kwi uwo nimeje ko akantu nkako Ndaye ninjajwe. Ibyo ntabwo ari nka. Ubu kirarangiye. Ntabwo bivuze yuko ari ibanga ahubwo ni uko nyiri ubwite. We. Igihe we azashakira kwishyira hanze. Igihe azatangira invitation. Kuko ubwo si ubwanyu. Niyo mpamvu kuba ndeze nk'inshuti ye ntabwo ari uko mubikiye ibanga ahubwo yabimbwiye nk'inshuti ye kubera yuko nanabivuzeho mbere kuko nzi ko nzamubera amarembo ndabizi nka marembo
ariko ntago ari njye ufite ubukwe bwo gutumira icya mbere gasirabo si utumira hatumira umuryango igiye papa waza afata decision akavuga ngo soye invitation ngiye gushyingira umukobwa wanjye niwe uzamutanga niwe uzakira inkwano ntago ari njye rero kujya kubishyira hanze ngo nuko ari ibanga ubundi bapoye ugasanga baravuga gasirabo yaraduhishe n'ibanga birasigara ibintu byo guhisha bazatumirwa papa wa gasirabo ashaka gutumira inshuti z'abanye nawe arera gasirabo agakura ntago urimo I'm not going to be able to do it. Ijana ariko uwo muryango ushingira abana ntibabarwa nibatumira papa wawe na mama wawe uzaprofita ariko ntabwo uzaza ngo twicaze mu muryango wa nyirasenge wa gasira abantu bakazana ibintu ngo babigize ibanga kandi papa na mama niba babishyize ku ruhande ubundi wowe ujya mu muryango wa gasira ntiwamureze Okay, Queen ni Marene wawe kandi njye na Queen turi inshuti ubu ngubwo nanjye ndaza kuri kufiya Queen. Oya, njyewe Queen iyo batumiye hariya batumira umuryango. Umuryango wa Nehema, Lady Nehema. Ariko mbona muri kunshi. Shaka umugore mbere. Ntabwo ndanuko oya. Kuba yanamushatse ntabwo bivuze ko yinjiramo. Kuko njye kinyinjiza yo nuko ndi Marene. Nese inshuti n'umuryango tubavuga ngo inshuti n'umuryango zirabatumira inshuti z'umuryango pawe inshuti za gasirabo umuryango utumira inshuti zabo warunaka n'uwarunaka wishimiye kubatumira mu bukwe bw'abana babo ubwo ni baba papa bashyiraho hejuru amazina yabo bazatumiye mu bukwe bw'abana umwana niwe mugeneye inshuti icumi gusa nzi ko mu nshuti ziri imbere icumi za gasirabo utazamo rwose je suis désolé popo ok inuza muri reception bar Mesensi yuko bwo bazaza nago bagenda ngwenda banwe za champagne. Bazazinywa kuko nibo batwerereye ayizo champagne. Kuko bishimiye gushyingira umwana. Bazajya bakuru. Ni umwana w'umuryango. Ntabwo ari umwana w'ikiganiro kwino fiyero. Ahubwo ikintu uzakora ufite uburenganzira bwo gufata amafoto gasire bashyize hanze tukaza tukayishyiraho ku nkuta. Aiwe, mega mega. Ndaje gusubira wowe gatangira kwa papa wawe. I'm going to go to the house. Ibanga ni ibintu hisha bibi donc nta nge numva ko yewe nasanze ari bibi ko nta kintu kiza ubika kwa nasanze ibanga ari ukuri kwawe no kuri kwawe ibintu bibi ni ikintu kibi cyangwa se ikintu ushaka kuvugira igihe runaka kiri ngombwa kuvuga ko ari kuba ari kibi ariko wowe kamema atari kibi kuri nge ngenyera kitari kibi wenda wowe kubona kikubwira wenda atari kibi ari kibi kuri wowe ariko kuri nge wenda numva ko atari kibi so ahubwo nge cyo ikintu cyanjye simbe naza nimba nayo bashye kukikubwira wowe ubu nzaba niteguye ko no hanze hose gishobora kuhajya ariko nimba ubwo ngubwo nshobora kubona kibikiye kuri njyewe ngo nyine icyo cyari ba so njyewe rero nka gasirabo uri bige njye wayi talk too much kabisa nta banga ngira icyo kiryo niba ngibangana nta banga njyewe nyine hari ibintu abantu bitibanga bitari ibanga kwa njye navuze ikintu navuga ku ibanga ko ntanga ari ibanga nta banga ribaho njye ntabwo mbyizera ko ibanga ribaho Ajye kwihimbira indirimbo. Yavuze ko nta banga ribaho. Wowe? Yibanga rihari ariko kuri mwe ni ibintu byo nyine. Kwinyirari. Nta banga ntabwo. Okay. Ubwo ngubwo ndashaka kurigereranya. Ni ukuri kwa nyirako nyine. Ukuri kwanjye. Tuvuge wa mbwa nimba igihe kitari cyagera ngo mvuge wenda ko nakuriye wenda nko muri orofena ubwo nyine si neza ntabanga rero ipore nubwo igihe ni kiragiye cyo kubibwira wenda bakwini ariko abandi barabizi so ntabanga rihari ndacyabyibikiye nyine nkanjye ubwanjye kuba ki kuba kwini urugero so rero igihe ntanabibabwira biracyari kuri njye ubwo rero ahubwo ni ibanga kuba kwini kuba ko ahandi birazwi
umurenge wa ruri mu Rorfene bari babizi kuri uno muri ni kuba kwinigusa naha hano aho ngaho ntabanga ribaho ngewe jo signe nuko mubirangije dusoza rero ikigaro cya Queen of Hollywood dukwiye kugira ngo certificate tunamika rindi canal please ibanga ribaho ciao ciao ya hanago ribaho ntabanga ribaho ribaho. Genesis TV, the center of happiness.